Bene data ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe. Ndanezerewe cyane mu mutima wanjye kuko Imana impaye aka kanya keza ko kugira ngo nganire namwe ku ijambo ry'Imana. Ibingiye bari byo gushimira Imana. Bari byo gushimira Imana kuko umwanya nk'uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya w'igiciro kuko abantu baba muri byinshi, muri rwinshi. Iyi si nyine yuzuye ibibazo, stress, utuzi, gushaka imibereho, ntabwo biba byoroshye. Ariko iyo umuntu agiye ubuntu nk'ubu bwo gusoma ijambo ry'Imana, bwo kuriganira n'abayikunda, biba ari ibintu byiza. Ubwo rero mbishimiye Imana cyane. Imana yumve ko nyishimye ko impaye uburyo bwiza bwo kongera kuyivugira. Mbere rero kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Mana ndagushimye kubw'urukundo rwawe rwinshi, ndagushimira ineza n'ubuntu ugira, ndagushimira kurinda kwawe gukomeye Mana, ndagushima ko utwitaho, kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze. Ni imbabazi zawe Mana ubishimirwe. Ndagushima rero umwanya mwiza ushyikijemo gusangira na bene data ijambo ryawe. Mana nciye bugufi kugira ngo ubere igikoresho. Mana icyubahiro cyose kibi cyawe ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ndatumira umwuka wera ngo azanyobore muri iri jambo, kandi nsenga cyane kugira ngo rizagire umumaro ku bazaryumva Mana, kuko ijambo ryawe ntabwo rimanukira ubusa, haba hari impamvu uba ufite icyo ushaka kutubwira kandi kidufitiye akamaro. Reka rero ijambo ryawe turiho agaciro, turiho umwanya waryo, twemere rituyobore, tuyoborwe n'icyo rivuga, kuko nibwo tuzagira ubuzima bwiza kandi nibwo tuzabasha no kugera mu bwami bwawe amahoro, kubera ko ijambo ryawe riratuyobora kandi ijambo ryawe ni ryo kuri. Reka iry'aka kanya rero rifashe imitima ya benshi, kandi ni ukuri abantu bakunde ijambo ryawe, bakunde kuryumva, ariko cyane cyane bakunde kuryumvira kuko nibyo bifite umumaro. Urakoze rero, njyewe nciye bugufi icyubahiro cyose kibi cyawe, byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Hari ijambo Imana yampaye rero kuri uyu munsi kugira ngo turisangire. Ni ijambo ryiza, ijambo ryahumetswe n'Imana kugira ngo rituyobore mu gihe nk'iki. Mu minsi nk'iyi njya nkunda kubivuga, dukeneye ijambo ry'Imana. Mu minsi nk'iyi namaze gusobanukirwa ko ijambo ry'Imana ni kimwe mu bigize ubuzima bwacu. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu bubayeho nta jambo ry'Imana ntacyo twaba turi cyo, nta naho twagera, nta naho twakwigeza, nta nubwo twakwishoboza. Ariko mu ijambo ry'Imana dukuramo ibyo kurya, mu ijambo ry'Imana dukuramo ibituyobora, mu ijambo ry'Imana dukuramo ibidufasha, mu ijambo ry'Imana dukuramo ibiduhumuriza, mu ijambo ry'Imana dukuramo ibiducyamura twari tugiye kuyoba, mu ijambo ry'Imana dukuramo imiburo Imana igituburira ikatwereka aho tugomba guca n'aho tutagomba guca. Ijambo ry'Imana rero nicyo ndikundira, nuko igihe cyose rituba hafi. Iyo tubabaye rituba hafi rikadukomeza, rikaduhumuriza. Iyo twishimye nabwo riba riri kumwe natwe. Imana yacu tugirire neza. Ijambo ry'uyu munsi rero turasoma mu Baheburayo igice cya 13, turahera ku murongo wa 7 tugeze ku murongo wa 9. Abaheburayo 13, umurongo wa 7 tugeze ku wa 9. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mwibuke ababayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana. Muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi ni ko ari, kandi ni ko azahora iteka ryose. Ntimukayobwe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka, kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana, udakomezwa n'ibyo kurya, kuko abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro. Twakira ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ryiza cyane.
ririmo kuduhugura. Kandi harimo umurongo nakunze cyane kandi namwe ndabizi murawukunda, kenshi tujya tuwifashisha, kenshi niyo dusenga turawuvuga, atubwira Yesu ko tumwemera kuko yarari ejo n'uyu munsi niko ari, nako azahora iteka. Yesu ntahinduka, umurongo ndawukunda cyane. Ahangaha rero ku murongo wa karindwi, ijambo ry'Imana ritangiye ritubwira ngo mwibuka ababayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana. Yego, ni ukuvuga ngo hari abatubanjije muri iyi nzira turimo, iyi nzira y'agakiza turimo, uru rugendo turimo twatangiye, aya mahirwe twagize tukamenya Yesu tugakizwa tukamwakira mu bugingo bwacu, ni amahirwe akomeye. Njye mbyita amahirwe akomeye. Rero hari abatubanjirije muri uru rugendo kandi babigendamo neza, kandi bahagarara mu nshingano neza, babikora neza, bityo bituma bagira n'iherezo ryiza. Aha rero ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo abo tubibuke, twibuke abatuyoboraga kera batubwiriza ijambo ry'Imana, kwizera kwabo, uburyo babikoraga neza, umuhati wabo. Hanyuma ngo twibuke, tubibuke, tubibuke kuko ngo tuzirikane iherezo ryabo, iherezo ry'ingeso zabo, twigane kwizera kwabo. Iri ni ijambo ry'Imana riri kutuburira. Twibuke abatubanjirije, twibuke intwari zo kwizerwa, twibuke abagabo b'intwari banditse muri Bibiliya, twibuke intumwa za Yesu, twibuke abavugabutumwa ba mbere, umuhati wabo, uburyo bitangaga, uburyo babikoranaga urukundo, babwiriza ijambo ry'Imana, bagenda imisozi, bamanuka ibibaya, banyagirwa, izuba ribica, nta modoka bagendamo, nta pikipiki, nta moto, nta gare, ariko bakagenza amaguru, kandi bakagenda urugendo rero, kandi bakabikora neza, bafite urukundo. Abo ngo tubibuka, twibuke ingeso zabo nziza, uburyo babikoraga neza, twibuke iherezo ry'ingeso zabo, uburyo bashoje urugendo neza bagaherekezwa mu mahoro, abantu bari kubaririmbira bishimye banezerewe ko bashoje urugendo mu mahoro. Abo ngo tubibuke, twibuke iherezo ryabo. Mwene data, nagira ngo utekereze uburyo nawe ubayeho muri uru rugendo. Ese ijambo ry'Imana urifata gute? Ese ujye ugira umwanya wo kurisoma, ujye ugira umwanya wo kuribwira abandi? Ese ubikora gute niba warahamagariwe uwo murimo? Ese ubikorana urukundo? Ese ubikorana ubwitange? Ese ubikorana ingeso nziza? Hari ijambo ry'Imana riravuze ngo mwibuke ingeso zabo abatubanjirije muri uyu murimo. Imana idufashe cyane ngo mwibuke ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Bari bafite kwizera kubera ko babikoraga igihe cyose mu bukene, ubutumwa barabuvugaga, Imana yaba yabahezagiye bagize umugisha nabwo ubutumwa bakabuvuga. Ni ukuvuga ngo igihe cyose babikoraga mu rukundo kandi bishimye. Imana itugirire neza. Ingeso zabo muzizirikane, tubibuke. Ibyo ari byose hari abo wibuka, nanjye hari abo nibuka, mu batubanjirije batubwiraga ubutumwa, bakozi b'Imana bari bafite umurava. Imana idufashe cyane. Ageze kuri wa murongo wa munani rero nkunda ngo Yesu Kristo uko yarari ejo n'uyu munsi niko ari, ni nako azahora iteka ryose. Murongo mwiza cyane dukunda, bishatse kuvuga ngo abo batubanjirije mu by'ukuri bari mu muhamagaro, bari muri misiyo ya Yesu, kuko muzi ko ari wo murimo yadusigiye, kumwamamaza, kuvuga ubutumwa kugeza ku mpera y'isi, kandi tukabikora tubikunze. Uwo Yesu rero bakoreraga n'uwo muhate wabo n'ingeso zabo nziza n'urukundo babikoranaga, batitotomba, batinuba, badahembesha, babikoraga neza. Yesu bakoreraga rero icyo gihe, kandi akabaha n'iherezo ryiza. Niwe dukorera uyu munsi, kuko uko yari icyo gihe n'uyu munsi niko ari, ni nako azahora iteka ryose, ntabwo ahinduka.
bakozi b'Imana ahantu muhumve cyane. Yesu dukorera, Yesu waduhamagaye ntabwo ahinduka. Abatubanjirije, uburyo bamukoreye, uburyo bitanze, uburyo bari bafite ishyaka, ishyaka ryinshi, urukundo rwinshi, uburyo babikoraga batitotomba, mu bukene bakabikora bagenza amaguru, ntawe bishyuza, bakabikora neza. Uwo Yesu bakoreraga akabibona, akabona ingeso zabo, akabaha n'iherezo ryiza, ni nawe dukorera natwe uyu munsi. Uko yari ari ejo niko ari n'uyu munsi, ni nako azahora iteka ryose. Imana idufashe cyane. Ahantu tuhumve bene data, ahantu tuhumve, tuzirikane abatubanjirije muri uyu murimo, tuzirikane ishyaka ryabo, tuzirikane umuhati wabo, tuzirikane urukundo rwabo, uburyo babikoranaga urukundo, uburyo babikoranaga kwizera, bakizera Yesu uko bamubwiwe. Imana itugirire neza. Uwo Yesu bakoreye, uwo Yesu bitangiye, uwo Yesu bizeye, ni nawe twizera uyu munsi. Ni uwo nyine, ntabwo ahinduka. Uko yari ari icyo gihe bamukorera bishimye, ni ko ari n'uyu munsi. Bivuga ngo natwe twagombye gukorana umuhati, tugakorana urukundo, tugakorana ubwitange, ntawe twishyuza. Imana idufashe. Mu bukene tukamukorera, mu bibazo tukamukorera. Imana itugirire neza. Mu byishimo tukamukorera, no mu migisha tukamukorera, kubera ko ntabwo ahinduka. Uko yari ari niko ari, niko azahora. Umwami wa Yesu, umurongo mwiza cyane. Twibuka abatubanjirije, uburyo bitanze, uburyo bazamukaga imisozi, uburyo babaga mu biterane, uburyo babaga mu masengesho. Imana itugirire neza. Uburyo bitangaga bagakora mu rukundo, uburyo bafashaga abakene mu rukundo, uko babikoraga neza mu rukundo. Aba ngo tubibuke, tuzirikane kwizera kwabo, hanyuma tuzirikane n'ingeso zabo nziza, n'uburyo Imana yabahaye iherezo ryiza. Uwo Yesu bakoreraga, uwo Yesu bishimiraga, uwo Yesu bagendanaga, uwo Yesu bizeraga, Yesu wabambikaga imbaraga, niwe dukorera n'uyu munsi. Imana itugirire neza. Natwe niwe dukorera. Bivuge ngo tugere ikirenge mu batubanjirije, mwene data, gere ikirenge mu bakubanjirije, bikorane urukundo, bishyiremo imbaraga, bikunde. Ntawe urebaho wundi ku ruhande, ntawe wishyuza. Imana idusobanurira, ahantu harakomeye. Uwo Yesu bakoreye, uko yari ari, uyu munsi ni ko ari, ni nako azaho, ntabwo yahindutse. Imana idufashe, tubikore tubikunze, tubikorane urukundo. Yesu yabahaye iherezo ryiza, bataha neza, bajya kugororerwa. Ni Yesu utanga ingororano. Mwene data, ntugakore umurimo w'Imana wumva ko ugomba kwishyurwa. Mwene data, ntugakorere Imana wumva ko uri gukorera ibihembo. Yesu ni we uhemba. Uyu mwami ahemba neza. Uko yari ari niko ari, ni nako azahora. Imana idusobanurire. Iri jambo narikunze cyane. Ngo muzirikane abatubanjirije, abatuyoboraga kera, batubwira ijambo ry'Imana. Mwene data, tekereza abantu bakubwirije ubutumwa bwiza, uburyo babikoraga. Imana idusobanurire. Ese mu minsi ya none abavuga ijambo ry'Imana, ababwiriza ubutumwa bwiza, bari kubikora neza? Kubera ko Yesu dukorera, ni wa wundi abatubanjirije bakoreye, kandi babikora neza, kandi bari bafite ibibazo. Ntabwo batinyaga izuba, ntibatinyaga imbeho, ntibatinyaga kugenda n'amaguru. Oya, Imana idufashe, Imana itugirire neza. Yesu ntahinduka. Uko yari ari niko ari, ni nako azahora iteka ryose. Imana ishimwe. Ijambo ni ijambo ryiza cyane. Ku murongo wa cyenda ngo ntimukayobye,
ntimukayobwe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka, kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana. Ahantu bene data, nibyo navugaga, abatubanjirije babwirizaga ubutumwa bwiza, bagasoma ijambo ry'Imana bakarisobanura ku mwuka bayoboye. Ntabwo bavugaga ibyabo, ntabwo bavugaga iby'intonganya, nta matiku yari muri bo, nta guhangana kwari muri bo, nta gutukana kwari muri bo, nta gusebanya kwari muri bo, nta guhemukirana kwari muri bo, nta no kugambanirana kwari muri bo. Oya, babwirizaga ijambo ry'Imana kuko bizeraga Yesu bakorera, bakumva bari mu muhamagaro bahamagawe na Yesu. Imana idufashe, bahamagawe na Yesu, niwe bagomba gukorera, niwe bagomba kuyoboka, bakabikora banezerewe. Kubera iki mu gihe cya none abantu badakorera Imana banezerewe? Kubera iki? Aha tubyibaza. Nyamara Yesu ntahinduka, Yesu ari ku ngoma. Yesu ntabwo ahinduka bene data, uko yari ari niko ari, ni nako azahora iteka ryose. Imana itugirire neza. Inyigisho ziri gutambuka mu gihe cya none birababaje, birababaje. Nyamara ijambo ry'Imana ryabivuzeho, ijambo ry'Imana riratuburira, ntimukayobwe n'inyigisho z'inzaduka. Inyigisho z'inzaduka, aho mbere yo kugira ngo umuntu akubwire ijambo ry'Imana abanza akakwishyuza, aho kugira ngo umuntu agusengere abanza akakwishyuza, aho kugira ngo ujye kuvuga ubutumwa ahantu babukeneye ubanza ukishyuza. Ikibazo ni ikibazo. Imana itugirire neza, abatubanjirije babikoze neza, bakorera Yesu, ni nawe dukorera mwene data. Yesu ukorera, akubona ate? Iyo akugereranyije n'abakubanjirije abona ubikora ute? Imana idufashe, Imana idutabare. Tugeze mu minsi igoye, ariko ubutumwa bwiza ntabwo buhinduka, ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka. Dore nk'ubu ryaratuburiye, twirinde abagoreka ubutumwa bwiza, twirinde inyigisho z'inzaduka, bahanuzi b'ibinyoma, abavuga butumwa bigaragara ko nawe iyo ubirebye kandi ubyitegereje ubona ko abavuga butumwa muri iyi minsi harimo abatukije izina ry'Imana. Ntabwo ari bose, hari ababihagazemo neza kandi bazagororerwa, hari abazi icyo bakora kandi bazagororerwa. Ntabwo abakozi b'Imana bayobye, oya, harimo bamwe ari bangaho. Yavuze ati mwirinde abadukana ibindi, abavuga ibindi bintu by'inzaduka byadutse. Umuntu akaba avuga ngo ari kubwiriza ubutumwa bwiza kandi ugasanga ari kuvuga ibindi, ibyo ntibibayobye. Ariko nanone abakozi b'Imana barahari, bagabura iby'Imana, bahamagawe, basizwe. Satani ni umugome, ashyira urujijo mu bantu, abantu bose bakagaragara nk'aho atari abakozi b'Imana, kubera ko hari ababivanze, hari abazanye iby'inzaduka bikaza bigashaka no kuvangira abari babihagazemo neza. Bene data, ijambo ry'Imana ni ukuri. Mwirinde ababayobya, mwirinde inyigisho z'inzaduka, mwirinde abavuga ibindi bitari ijambo ry'Imana, mwirinde abatukisha umurimo w'Imana, mubirinde, muhagarare mu kuri, mwirinde ababayobya. Imana itugire neza. Mwirinde ababayobya, babayobesha inyigisho z'inzaduka z'uburyo bwinshi by'inzaduka,
ngo kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana. Yesu ko yarari ni kwari. Urufatiro rw'Imana ruracyariho. Rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Ni ukuvuga ngo ababirimo nabo barahari. Tubwira abantu ko abantu bavuga ijambo ry'Imana bahari, tubwira abantu ko abakozi b'Imana bahamagawe bahari, tubwira abantu ko abantu bari mu mahamagaro bahari, batitiranye ibintu kubera ko Satani agenda yongorera abantu ngo gukizwa si ngombwa, gusenga si ngombwa, kujya mu nsengero si ngombwa, kumva ijambo ry'Imana si ngombwa, akereka abantu ko n'abavuga ijambo ry'Imana ngo batabihagazemo neza ngo mana yanjye. Icyo ni ikinyoma cya Satani, kuko ijambo ry'Imana ni ukuri, n'abarivuga barahari, n'abahagaze mu kuri barahari, barahari ni ukuri, barahari, barahari pe. Bantu bayobowe n'umwuka w'Imana barahari, bakozi b'Imana barahari. Yesu ko yarari n'uyu munsi ni kwari, ni nako azahora. Ntabwo rero azabura abamukorera, ntazabura abamuvugira, ntazabura abihagaramo neza. Barahari ku isi hose, barahari. Imana idusobanurire, Imana itugirire neza, duhagarare mu murongo, duhagarare mu murongo mwiza w'ijambo ry'Imana. Abakozi b'Imana barahari, tububahe, tubakunde, tubafashe, tubasengere, dusengere nabo bagore ku butumwa, bahinduke, ajye mu murongo, kubera ko Yesu ntahinduka. Ntimuyobe, Yesu ntahinduka. Mani dufashe cyane. Ngo ibyiza ni uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana, udakomezwa n'ibyo kurya, kuko abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro. Bantu bayobowe n'inda, n'ijambo ry'Imana ribivuze. Abitaye ku byo kurya, nibyo biri kubayobya. Ugasanga abantu bari kugoreka ibintu, abantu barishakira indamu, baravuga n'ibitari byo, baranahimba, baranahanura babeshya, kubera iki? Bakeneye ibyo kurya, ibyo kurya, ariko ngo nta mumaro. Ababigendeyemo nta mumaro byabagiriye, nawe ubigenderamo nta mumaro bizakugirira. Imana idufashe, Imana idusobanurire. Abantu bagendera ku by'indamu, abantu bishakira indamu, bashyize inda imbere, ngo nta mumaro bigira. Ariko ngo tuzirikane abatubanjirije. Imana itugirire neza, tuzirikane abatubanjirije uburyo babyitwayemo neza, badashyira indi imbere, ahubwo bashyira imbere ubutumwa bwiza, badashyira ibintu imbere, ahubwo bashyira imbere umurimo w'Imana, bakitanga. Umuntu akajya kuvuga ubutumwa atariye ariko akagenda, umuntu akajya kuvuga ubutumwa nta bintu afite, nta bintu bihamba yatunze, ariko akagenda, batubanjirije, ariko akavuga ijambo ry'Imana kuko yumvaga ari mu muhamagaro. Ariko ubu barabikora bafite indamu, umuntu akumva aravuga ubutumwa kugira ngo azagere ku modoka, agakora ariko mu mutwe we harimo imodoka, icyo gihe atayibonye nyine abivamo, akavuga ubutumwa ariko imbere ye hari inzu, yumva inzu rwose igomba kuboneka muri ibyo arimo gukora, agomba kuzakuramo inzu, iyo itabonetse abivamo. Imana itugirire neza. Umuntu agakora umurimo w'Imana yumva hari ibindi bintu agamije by'inyungu ukuntu yapanze, icyo gihe utabibonye nyine ubivamo. Imana idufashe cyane. Ariko abatubanjirije, Imana idusobanurire. Hari abantu bavuze ubutumwa bwiza batagira n'inzu, kandi agakomeza akabuvuga, kandi akagira iherezo ryiza. Abatubanjirije bakoreraga Yesu neza, bamwizera by'ukuri, bamwizera, akizera Yesu aho kwizera ibintu.
Imana idusobanurire. Bene data, Imana itwigishe kugera ikirenge mu cy'abatubanjirije, bagabura ubutumwa bwiza, bagabura ijambo ry'Imana, bavuga ubutumwa mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Niko Pawulo yavuze. Pawulo yaravuze ngo tugomba gukora umurimo w'Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Mu gihe wumva umeze neza ugakorera Imana, mu gihe uri mu bibazo, uri mu ntambara, ukayikorera. Ntihagire ikiguca intege mwene data, ntihagire ikiguca intege mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Bakoreye Imana mu mvura, mu zuba, mu ngendo ziruhanije, mu misozi, ariko bavuga ubutumwa bwiza kandi bagira iherezo ryiza. Mwene data, nagira ngo utekereze ku iherezo ryawe. Muri ibyo yarenye ngo uzasiga nk'uruki musozi, uzasiga nk'uruki imusozi. Nicyo abantu bazasigara bakwibukiraho mu murimo w'Imana. Bene data, niki abantu bazasigara bakwibukiraho? Iherezo ryawe, uzasiga iki imusozi? Bene data, twige gukora neza, twige gukora neza, tubikore tubikunze, tubihagararemo neza, kubera ko tuzagororerwa. Yesu ntahinduka. Zaduha iherezo ryiza, zaduha ubugingo, kandi dusige inkuru nziza imusozi. Mirimo myiza twakoze iduherekeze, ubundi isigaye inivugira. Imana ibahe umugisha kubwo gukurikiza ijambo ry'Imana. Yari imiburo, ijambo ry'Imana riratuburiye, ritubwiye kuzirikana abatubanjirije, kuzirikana abatuyoboye uburyo babyitwayemo neza, kandi bakagira iherezo ryiza kubera ingeso zabo nziza, ingeso zabo nziza, urukundo, gukorana urukundo, ubwitange, kwizera. Ibyo byose ngo tubizirikane, tugere ikirenge mu cyawe. Imana ibahe umugisha, ndabakunda, nkunda ijambo ry'Imana, namwe mbashishikariza kurikunda kuko ijambo ry'Imana ni ingirakamaro, ijambo ry'Imana riratwubaka kandi riradufasha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye, ni ijambo rituburiye, ijambo ritweretse ko tugomba kuzirikana abatubanjirije uburyo babyitwayemo neza. Yesu bakoreye ntahinduka. Yesu ko wari urejo, ni kuri nina kuzahora. Uri Imana idahinduka, uri mwiza Yesu. Ni nayo mpamvu ijambo ryawe ari ryiza, ni nayo mpamvu igihe cyose uri tugezaho, ni nayo mpamvu igihe cyose utwereka icyo gukora. Yesu, icyubahiro ni icyawe. Shoboza ubwoko bwawe Mwami kugendera mu ijambo ryawe, shoboza abakozi bawe Mana kubihagararamo neza, bazirikana bababanjirije ko babyitwayemo neza, bakera imbuto kandi bakagira iherezo ryiza. Yesu, ndinginze Mwami ngo uzaduhe iherezo ryiza, iherezo ry'abakiranutsi, kugira ngo Mwami unatwambike imbaraga zo gukora imirimo myiza, kubera ko niyo izaduherekeza. Urakoze Mana, iri jambo rizagire byinshi, ryigisha abantu benshi kandi bazafata ingamba, kandi icyubahiro cyose kizaba icyawe. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.